Alléluia, shalom, shalom. Turashimira Imana kuri uyu munsi mwiza yaturemeye. Twongeye kugaruka muri BCN The Life Giving Channel mu kiganiro cyacu Femme de Valeur. Ikiganiro twavuze ko tuzaya tuvuga ku nsanganyamatsiko zitandukanye zireba ubuzima bw'umukristu mu ndorerwamo ijambo ry'Imana, cyane cyane tunibanda ku buzima bw'umukobwa umudamu nk'ishusho Imana yamushakagamo imurema. Uyu munsi rero ni umunsi udasanzwe, ni umunsi dufite ikintu kidasanzwe, kandi ndagushiye wowe ukurikiye kugira ngo ntubure kandi ntucikwe, kuko uyu munsi Imana yatugiriye ubuntu bwo kuba tutari twenyine muri studio, ariko nanone bitandukanye n'ibyo mumenyereye. Imana yaduhaye umugisha wo kugira umutumirwa udasanzwe. Kuri njyewe umuzi umubona hafi ni icyitegerezo kuri njyewe cy'umugore w'agaciro, cy'umugore nk'ukuntu proverbe cyangwa se imigani 31 umurongo wa wo guhera ku murongo wa 10 kugera kuri 31 nk'uko ariyo seri twatangiye ivuga ku mugore w'imico myiza. Seri twavuze ngo tugiye gutangira kwiga uko uyu mugore abayeho. Rero uyu munsi nagiriwe ubuntu bwo kubona icyitegererezo cy'uyu mudamu, kuko n'Imana yabikoze, kandi turashaka kugira ngo tuvuge ibintu bitari teori, ibintu twabonye kuko birakora. Uwo rero nta wundi, n'Imana yatugiriye neza kubona umushumba mukuru w'itorero Evangelical Restoration Church Paroisse ya Masoro, ariko nanone akaba ari umubyeyi, akaba ari umudamu, akaba ari umuyobozi, afite amashapo menshi. Ndetse by'umwihariko ko BCN ni umurongo wa BCC, akaba n'umuyobozi wungirije wa Bible Communication Center. Munyemerere rero twakire muri studio zacu uwo twita Mami, kuwa muri hafi, karibu mama. N'umugisha rero kuba turi kumwe uyu munsi, nk'uko nari maze kubivuga. Iki kiganiro Femme de Valeur cyagira ngo gifashe abadamu b'abakristu kumenya indangagaciro ziri mu ijambo ry'Imana twakwiye kugira ngo twereke isi ko hari ukuntu umudamu w'Imana atandukanye n'abandi. Rero tutaravuga byinshi, turagira ngo dusenge, udusengere iki kiganiro kugira ngo kizahe ubuzima benshi, kizahindure imyumvire ya benshi bazacyumva, kandi kizatume umugore yongera kugira ibyiringiro yuko birashoboka kuba nk'umugore wo mu migani 31. Karibu kudusengera. Tugushimiye uyu mwanya uduhaye, tugushimiye icano uwo waremye kugira ngo dutange ubuzima Mana kuri benshi, ku mwihariko Mana tugiye kuvugana n'abadamu n'abakobwa yawe ndetse atari hano mu Rwanda gusa ndetse n'isi yose. Duciye bugufi tugusaba Mana umwuka watuyobore, amagambo yose aza kuvugirwa hano aba ari wowe Mana uyategeka, Mana aba ari wowe ufata kontrole ikintu cyacyo cyose. Ndasengera umujakazi wawe nanjye nisengera kugira ngo umwami uheshe icyubahiro tubere Alpha kandi tubere Omega. Nituvuga ibyacu kuko icyo wavuze mu jambo ryawe si byiza ku muntu aba wenyine, uzamuremera umufasha umukwiriye. Kandi wavuze ngo umugore w'umwico myiza ninde ushobora kumubona. Mana turizera kugiye kubana natwe uyu mwanya, reka abari wowe ukomezana natwe, kandi turizera ko ugiye kunezeza buri muntu wese, ugiye kugura muntu wese ndetse ugiye kutuzamura yawe aho ushaka, kuko umugambi wawe nuko dukura kandi tukakumenya yawe, kuko wavuze ngo nitukumenya nitumenye ukuri kandi ukuri kuzatubatura. Urakoze kubikora, urakoze kutugira neza. Nsenze nizeye mu izina ryawe Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Amen. Merci beaucoup. Tugiye gutangira rero ikiganiro cyacu nkuko nabivuze, biraza kuba ari ukutubwira ijambo ry'Imana ariko no kudusangiza icyo Imana yakwigishije. Kuko njyewe nk'umuntu wagira ubuntu bwo kukubona igihe kitari gito, nzi neza ko ibi bintu tubona mu
mu migani 31 tugiye gusoma icyo cyice kugira ngo dufashe n'umuntu utarabashije gutangirana natwe iki kiganiro yumve icyo turimo kuvugaho ariko ni icyanditswe cyangwa se ni passage itwereka ubushake bw'Imana ku mugore ntabwo turi buvuge ku mugore gusa bamaze gushaka mama cyangwa se pastor Lydia aradufasha kubisobanukirwa ariko tugiye kumva example pratique z'ukuntu Imana yadushoboza kuba uyu mudamu ndasoma rero imigani 31 ni nama ama verse atari makeya ariko mpereye ku murongo wa 10 haravuga ngo umugore w'imico myiza ninde wamubona arusha cyane rwose Marijane igiciro umutima we w'umugabo we uhora umwiringira kandi ntazabura kunguka ahora mugirira neza ntabwo amugirira nabi igihe cyose akiriho ashaka ubwoya bw'intama n'imigwegwe anezezwa no gukoresha amaboko ye ameze nk'inkuge z'abagenza azana ibyo kurya bye abikura kure abyuka kare butaracya akagaburira abo mu rugo agategeka abajabe imirimo ibakwiye yitegereza umurima akawugura awutezamo urutoki mu by'inyungu ivuye mu maboko ye akenyerana imbaraga agakomeza amaboko ye abona yuko ibyo akora bimufitiye akamaro kandi nijoro itabaza rye ntirizima afatisha ukuboko urubambo ruriho ipamba intoki ze zifatika zigafata igiti ahotoza aramburira abakene ibiganza kandi indushyi akazitiza amaboko ntatinyisha abo mu rugo igihe cy'imbeho kuko abo mu rugo bose bambaye ibikomeye by'imihemba yibohera ibirago by'ibisuna imyambaro ye ni imyenda y'ibitare byiza n'imihengeri umugabo we amenyekana mu marembo y'umudugudu yicaranye n'abakuru b'igihugu aboha imyambaro akayigura agurira abagenza imikandara imbaraga n'icyubahiro nibyo myambaro ye kandi igihe kizaza azaba giseka atacyitayeho abumbuza akanwa ke ubwenge kandi itegeko ry'ururimi rwe riva ku rukundo amenya neza imico yo mu rugo rwe kandi ntabwo arya ibyo kurya by'ubute abana be barahaguruka bakamwita munyamugisha n'umugabo we aramushima ati abagore benshi bagenza neza ariko weho urabarusha bose ubuto niburashukana kandi uburanga bwiza n'ubusa ariko umugabo umugore wubaha Uwiteka ni uzashimwa mumuhe ku mbuto ziva mu maboko ye kandi imirimo ye nibayimushimire mu marembo wow ni igice gikomeye kirimo n'ikinyarwanda gikomeye ariko twahoze tuvuga ngo bibaye ngombwa twasoma no muzindi lang kugira ngo tubyumve neza ariko dutangira ikiganiro ndashaka kubaza pastor wacu mama Lydia umugore w'imico myiza ninde wamubona niko batangiye bavuga ku murongo wa 10 ese iyo usomye indangagaciro uyu mugore afite bisa nkaho ari parfaite hakaba hari n'umuntu wakwibaza ati se birashoboka kuba nk'uyu mugore umuntu wibaza icyo kibazo wamubwira iki ndagushimiye nishimiye kandi n'uyu munsi kubana namwe kandi kumva mufite theme cyangwa se topic nziza mugenderaho yo kuvuga umugore w'imico myiza ariko unyemereye ngabanza mvuge uwo mugore aba mbere uko aba umugore mu rugo aba umukobwa iwabo nyuma agashaka nyuma yo gushaka akaba agiye ku mugabo we mbese kuri njyewe mbona mbere uko tuvuge imico tuvuge uwo mugore aba ameze gute cya mbere ndashaka kuvuga ngo ari ubwoko butandukanye bw'abagore hano umugore ndashaka kuvuga ngo nk'uko wavuze imico myiza imico bavuga hano numva birashoboka kwagira iyo mico ariko kubera iki ashobora kugira iyo mico myiza cyangwa se izo ndangagaciro kubera urebye neza muri ya verse igiye hafi ya nyuma baravuga ngo ubutoni burashukana kandi uburanga bwiza n'ubusa
ariko umugore wubaha Uwiteka niho uzashima. Numva naho akuramo isoko y'agaciro cyangwa se naho akuramo ya mico turi kuvuga. Imico yacu ni umuntu wakijijwe, wamenye Kristo, wakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza we, n'ahandi tubonera mu mico. Ushobora kugira imico kubera uburere, ushobora kugira imico kubera warezwe neza iwanyu, nkanjye nkiri mu kobwa narezwe neza bakambwira ukuntu ngomba kwitwara, ariko ari ahantu ubona pe bigarukira. Yes. Ubona pe ko si ku mbaraga zawe. Ushobora kuba uvuga ngo shaka gukunda umugore, umugabo wanjye, shaka gukunda abana banjye, ariko kubera ya karande cyangwa se ya mico bakureze cyangwa se warezweho, ariko usanga ari ikintu gishobora kuba ari ikintu kigarukira. Icyo ushobora kubwira gusa ko uyu munsi femme de valeur, ta valeur cyangwa se agaciro kawe kava ku Uwiteka, kuko uwo muntu bavuze hano umugore w'imico myiza ni umugore utinya Imana, umugore wakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza we, n'umugore wicara mu birenge bya Kristo akakira ibiva mu ijambo ryayo, kandi azi ko atari kapasite cyangwa se iyo mico iva kuri we, ariko wumva ko bivuye ku Mana. Ashobora no gukomeza cyane bavuga ngo umugore wubaha Imana, umugore wibaha Imana, baravuga ngo ubutoni burashukana, kuko hari igihe benshi hanze aha usanga abantu bavuga ngo valeur gaciro niko uriya mugore ni mwiza, afite amafaranga, afite skills, afite afite inaribonye, afite. Ariko kuri njye uyu munsi nashaka kugira abagore bose n'abakobwa bose, ta valeur, agaciro kawe kari mu biganza by'Imana, kandi isoko aho dukuramo ni uko umuntu yakira Kristo nk'umwami n'umukiza we, kandi akareka umwuka wera kumuyobora, kuko dore umwuka wera uduha umwuka wera ushobora kuduha iyo mico, no kuvuga ngo umwuka wera atanga imbuto, atanga n'impano. Sinzi nabivuze byinshi, ariko nicyo nshaka kuvuga ngo yes, birashoboka. Birashoboka ko umugore ashobora kuba uwo mugore, nubwo ataboneka ariko ngewe nzi ko ashobora kuboneka kubera azi Kristo nk'umwami n'umukiza we, kandi ayoborwa n'umwuka w'Imana, kandi kakwa yuzuye imbuto, ndetse izo mbuto ziva ku mwuka wera. Amen. Donc mu byo nkuye mu byo tubwiye bikomeye cyane ni ukuvuga ngo uyu mugore birashoboka kumuba. Ikindi ntabwo atangira kuba gutya ari umugore, atangira ari umukobwa. Ariko ubwo burere cyangwa se niyo mico ntago abihabwa n'uburere yakuye iwabo. Umwuka w'Imana ni uvuga ngo ni umugore ufitanye isano n'Imana, afitanye n'ubusabane n'Imana. Yes. Icyo kintu kirakomeye cyane. Donc bibaye nkaho niyo fondation. Bivuga ngo wa mugore uri gutekereza ngo yamubagute ntashakisha irindi banga, bitangirana ni ubusabane bwe n'Imana. Yes, ushobora no kongera no kuvuga ngo nubwo ashobora kuba afite iyo mico, ariko akuye iwabo cyangwa se ku babyeyi, ku babo bamureze akiri mutoya. Ariko nashaka ku emphasizinga cyane kuri icyo kintu cyo kumva ko ashobora kuba azifite, ariko izo mico cyangwa se iyo mico ashobora kuba bimubuza cyane gusohoza neza, ariko umuntu utuma azisohoza kandi amuha capacity cyangwa se ubushobozi n'umwuka wera. Kuko ushobora kuvuga ndashaka gukunda, ariko ukagera ahantu wakunze cyangwa se wakoze imirimo, ugeraho capacity yawe igarukiraho, ishobora kuba 20%, 10%, ariko nawe wenyine utari joyful n'ibyo urimo gukora. Yes. Ntunezerwe n'icyo wifuza gukora mu rugo rwawe nk'umugore, nk'umumama, kuko nk'uko nabivuze ari ubwoko bwo kuvuga ngo uri umumama mu rugo, uri umugore, mama iyo mvuze ni umubyeyi w'abana, ufite abana, wa kabiri ushobora kuvuga umugore w'umugabo, umubyeyi waba afite abana cyangwa ikindi, ahubwo ushobora no gutangira mvuga ngo ni umugore
washijijwe no kuvuga ngo la fille de l'Éternel mukobwa witeka munda cyane yo muri Bible bavuze uri umukobwa witeka kuko naho bitangira uri umukobwa witeka niba wundi wakiriye Kristo kandi akaba umugore mu rugo iba umugabo w'umugabo akaba afite ndetse aba abana imana imuhaye abana akaba umubyeyi cyangwa se cyakane nshobora kuvuga ngo ari maîtresse de sa maison cyangwa ni utegekwa urugogwe niwe maîtresse nshaka kuvuga. Okay, noneho tubonye ibintu mudusobanuriye ntabwo ari ibintu biri muri Bible gusa mwarabibonye mwarabivivye uyu munsi ufite umutware ufumaze imyaka myinshi mu rushako imana yaguhaye mugisha ufite abana nabandi imana yakuzaniye hafi dufashe kutubwira muri experience yawe kuko turi kubona izi ndangagaciro za uwo mugore mu bice bitandukanye wabashije kubiviva ese wowe wumva ni nkirihe banga ukurikije ubuhamya bwa itu zibasha gutuma ibanga navuga ngo rituma utaba gusa umukozi w'imana utaba gusa umugore utaba gusa mama w'abana ariko ukabasha gufatanya izi nshingano zose wakoze cyane numva nkuko natangiye mbivuga ushobora kuba ufite icyo wifuza gukora ariko utafite ubushobozi buva ku mana nta kintu uzageraho kuri njye we experience yanjye mwishakana n'umutware wanjye no kuri the first year ntago byari byoroshye gutangiza umwaka wa mbere umwaka wa kabiri kandi ubona pe ko abantu bari benshi mu rugo ngewe the first year cyangwa se imyaka ya mbere nari ngiye n'umutware wanjye ari ibintu byinshi nk'umukobwa iyo ageze mu rugo gwe akenshi abamo ibibazo byinshi wibaza ukavuga ngo se nzabishobora se ntabwo nzabishobora ikintu cyangijije cyane no gusenga no gusenga ikintu cyose nabonaga ko bingoye naheraka shaka amaso y'Imana ngabyira Imana shoboza ikindi cya kabiri Imana kenshi yanzanira abantu uko nsenze ikanzanira nkawe ukaza ukansura ukatangira kumbwira uko ngomba kwitwara ikindi kintu cyamfashije cyane no kuterana ngagenda ahantu bavuga ibintu by'abadamu cyangwa se ngajya ku rusengero kuko nari nkijijwe nagendaga mu materaniro y'abagore cyangwa se ababakobwa n'abagore ngagenda nkumva iyo amakonse cyangwa se inama bari gutanga nkagenda nkajya mu rugo ngajya aplika n'umuntu nubwo ntari mbizi ariko ndasenga Imana kandi Imana igacinzira ikanyereka abantu bakwiriye mu gihe gikwiriye kandi mu byo nari nkeneye ako kanya mbona igisubizo kandi ndizera ko ni ukuri iyo dusenze Imana iguha abantu Imana igaguha abantu kuko ntabwo ushobora kwiherana n'ibyawe ariko nanone ntabwo ushobora nanone kuspreading uvuga ngo ntabwo mbishoboye ariko nibuka ko twebwe icyo gihe kuvuga parrain marrain ariko iyi minsi ubona usanga abantu bafite ba parrain babigisha iki cyangwa se tugategura abantu muri mariage mu matorero yacu ariko ndakubyiza ukuri usenze kandi Imana izaguha umuntu ukwiriye kandi aze ahaze icyifuzo cy'umutima wawe ikindi kintu atari cyo gusa no mu jambo ry'Imana buriya ijambo ry'Imana ifite ibisubizo by'ikintu cyari cyo cyose iyo usenze ugasoma ijambo ry'Imana usanga mu jambo ry'Imana uko yumvise hanze nuko ugenda ucukumura ijambo ry'Imana usanga ari igisubizo cy'icyifuzo cyawe ndaguha nk'urugero nagiraga ikintu kunsanga ngasanga aravuga ngo Mana ese nibuka nk'ibyara umwana wanjye wa mbere nshobora kubahanga nk'urugero nta muntu yes abantu numvaga babyaye batwite arabyara ariko experience yo kumva ko nta muntu nari mfite nari mfite abakuru banjye ariko usanga bari kuguha ibisubizo ari baguha uyubajije bakaguha ibisubizo
atari ibyo washakaga kumva ariko ugasanga ntago bagiye deep ntago bagiye mwine ibyo wifuza ntangira kubisengera nibuko munsi ngiye kubyara Deborah birasekeje cyane nta muntu nari mfite ariko mfata ibitabo. Can you imagine? Nafataga ibitabo ndi gusoma ngasoma ibigenda gute n'uyu munsi ushobora kuba nawe ubuza abantu yo kugufasha ariko shaka kubyira gusa ko Imana izaguzanira abantu nibuka Imana yaranyoboye ntagiye mu bintu byinshi Imana yarashoboje ima abantu baranganiriza baranyigisha ariko nibuka narimo gusoma mu bitabo Imana izikuyobora urusenga yanabyaye neza cyari umwana wanjye w'imfura ariko nguhaye jani ukuntu byagenze oh my god ni ibintu byinshi cyane ariko Imana yacu nago izatureka igihe usenze Imana izagushoboza kandi izaguha abantu bakwiriye kugira ngo ushobore kuba wa mudamu ukwiriye kandi mu gihe gikwiriye. Amen, amen. Merci beaucoup. Muduhaye ibintu bikomeye cyane ariko nk'uyu munsi ntabwo mukuze cyane ariko quand même hari imyaka murusha abagore benshi b'iki gihe. Ese ko ubona uko imyaka ihita ni nkaho ikintu cyo kuba umugore gifite amakuru menshi kirahindura isura ugasanga noneho bimeze nkaho hari abantu ubona kuba umugore bimeze nkaho byabaye umutwaro hari umuntu unasoma akavuga ati ahubwo nizi nshingano mu ndebere ibi bintu byose basaba umugore ntabwo ndi kubonamo umugabo abantu bari kwibaza yuko umugore asabwa ibintu byinshi cyangwa se kera byari byoroshye ubu ngubu birakomeye kuko abagore bafite inshingano nyinshi niki mwababwira ni kibazo cyiza cyane nari maze igihe mbitekereza kandi numva kubona ubw'Imana Imana izanshoboza no kwandika igitabo amen nzandika igitabo kuri la beauté cyangwa se ubwiza bw'umugore nibyo Imana yashize muri we kuba umuko utanga ubuzima mbese umuko utanga ubuzima urebye muri Bible twebwe nk'abagore Imana yaduhaye inshingano kuri njyewe nshobora kuvuga ngo riryoshye cyane noble kabisa kuko njyewe mbona ahubwo twebwe turi ba produit fini y'Imana kuko turi yatwise en plus umufasha turabafasha njye numva ntago ari ikintu cyo ku kumva ko tukandamijwe Imana yaduhaye akazi kenshi ahubwo turahiriwe kuba dufite izo nshingano kubera iki kuko kuri njye numva kuva nasobanukiwe ko ndahiriwe ndi very different n'umugabo umugabo ashobora kugira care ariko umugore care ye iri special. Haleluya. Iyo umugore akoze care. Iyo umugore avuze ngo agiye kwakira. Yego. Iyo umugore agiye kudekora. Amen. Iyo umugore kudekora no kushira mwese kuryosha ibintu. Na since abagabo bandi basigaye baza badusanga nabo barakora ibyacu. Ariko tufite ibyacu special. Amen. Navuze kubyara. Yes. Arigiye wumva abagabo bavuga ngo nabagore Imana yabagiriye neza twaragiriwe neza nitwebwe kugezaho Maria Maria muri Bible niwe watwaye mbese yatwise Yesu no kuvuga ngo kuri njyewe numva we are so blessed yo kuba umugore njyewe I'm very blessed kuba umugore ahubwo tugomba gushima ari igihe bimbabaza cyane kubona abantu bitotoma bavuga ngo ndashaka kuba nk'umugabo akahinduka agashaka kuba kuko nicyo kintu tubona hanze abandi ahubwo abandi bashaka kuba abagore abandi bagashaka kuba abagabo ariko twebwe numva kuri njyewe I'm so glad to be a woman kandi ndashima Imana ko yaturemye kandi aturema tufite iyo capacité yo kubyara capacité ubushobozi byo zo gutanga ubuzima kandi iyo capacité cyangwa se ubushobozi byo
kurema tukarema ni ibintu bitari ukasanga umubyeyi yinjiye mu rugo rwe akaba ashaka guhindura ibintu byose kandi umugore ngewe numva umugore afite ikintu cya compassion urebye yes. muri proverbe 31 yes. n'umugore ugaburira abandi n'umugore ubyuka mu gitondo akareba abana be akabagaburira akagaburira urugo rwe nibuka turi muri 94 tukiza hano mu Rwanda nacumbikiye abantu hafi 30 kubera ko uri ahantu yo kuba yes. naho na experimente kuba umugore ari turuwa agaciro cyane umugabo ashobora kuba ari muri urugo ariko namenye ukuntu yes. ashobora kujera abo bantu bose ashobora kuza kakuzana amafaranga kora ibingi bikora ibingi ariko wo mugore kuko ufite iyo capacity y'Imana abo bushobozi Imana ikagushoboza kurera abo bantu Imana yaguhaye yes. kuko icyo kintu nayo ni twebwe turera nubwo bagabo bafite kurera ariko twebwe umugore afite nawe afite uruhare rwe yo kurera ikindi cya kabiri numva icyo giye Imana yafashije kugaburira yes. guteka yes, yes umugabo tuzi ko ari aba chef bazi guteka bagabo baba chef ariko umugore ari muri cuisine amen iyo atetse ntabwo ari bose baba bagiye guteka ariko iyo umugore atetse kandi kenshi abagabo bakunda cyane iyo bagore batetse iyo umugore we atetse cyangwa se umugore agiye kumuserva aserva baba abashitsi numva yes. turahiriwe kuba turi abagore kandi abagore batanga ubuzima amen abagore bashobora gutanga ubuzima mu kubyara batanga ubuzima mu kurera batanga ubuzima mu guheka batanga ubuzima na ndetse nabona Imana imuha kubana nabo kandi ibyo byose ni imbaraga z'umwuka we amen ntabwo uzabishobora kubwawe yes. kandi no kwikunda kukunda uko Imana yakuremye si wowe yes. ni Imana izaguha gukunda yo umuhamagaro yes. shobora kwita umuhamagaro cyane rwose kandi usanga abantu no mu buryo bwabo bwo kuvuga ashaka kuvuga nk'umugabo bakaza hanze habavuga feminite yes. feminite is a blessing of the Lord no mugisha w'Imana Imana yaduhaye kandi ndashima Imana kuba tugize turabo turibo haleluya I feel like nkomeje kubona ukuntu turi abanyamugisha ariko reka mbabaze noneho nk'umushumba tuzi ko zimwe mu nshingano z'abashumba bakira abantu bafite ibibazo bitandukanye ari abadamu cyangwa se ningo nagira ngo utubwire ukurikije abantu wakira ukurikije ibibazo umusengera nizihe nzitizi ubona abagore bahura nazo ziri gutuma bataba uwo muntu maze kutubwira kuko tel que umudecrivier n'umuntu mwiza n'umuntu waje kwa mbedisisi ariko turi kubona ibintu byinshi ese nizihe nzitizi cyangwa se nibihe ubona biri kugora abagore b'iki gihe kuba nk'ubuvuzi cyambere icyo shobora gufasha uwo mugore uko nangiye ngo mpora mbafasha nangira mbere na mbere kumubaza niba yahuye na Kristo kuko umuntu wahuye na Kristo ashobora kufesinga cyangwa se guhura n'ibibazo akamenya no kubona igisubizo yes, yes. kuko iyo yicaje Yesu Kristo mu mutima we mba ndishuwa ko mu buzima bwe nta kibazo ko ashobora gufacinga cya kabiri ngamekinga shuwa cyangwa se ngamenya neza niba yarabuhotse yego kuboka kwacu hano ushobora kuvuga benshi ushobora kumva ko kuboka ese ni ngombwa ko tugomba kuboka ndakubyiza ukuri ushobora kuba uri mu rugo rwawe ariko waboshwe ufite ingoyi cyangwa se kubera ingoyi z'akarande umva muri wowe utashobora kukubaka cyangwa se utafite ubwo bushobozi bwo gukunda kuko nta muntu wagukunze wakuze nta muntu ugukunda wakuze wari waratawe kuko utanga icyo ufite utanga icyo ufite kuko iyo uri mu buzima
njyewe numva ndi septième de la famille du wa karindwi nibuka abakuru banjye nkabona ukuntu papa akunda abakuru banjye cyangwa se basaza banjye byarambabazaga cyane kandi ngeze mu rugo rwanjye nkareba uwo tubanye nkasanga ikintu cyose yakora akanwumva arakantu kari kukubita mu mutima wanjye ariko aho naje gusobanukirwa imbaraga z'ingoyi nzagusanga ko muri karande cyangwa se uko nakuze nari mfite icyo kintu cy'igikomere nkura numva ko iyo umuntu ambabaje mbese ngabigumisha mu mutima ngagira ikintu cy'agahinda kandi icyo kintu kiba ku bagore cyane cyangwa se mu bakobwa donc icyo cya kabiri no kubohoka kandi icyo dushobora kubivuga ni imyaka kuko usanga umugore ari mu rugo rwe nashobore gukunda cyangwa se nawe neyakira urukundo cya kabiri nashobore gusohoza nk'umugore neza mu rugo rwe ngo kuvuga ngo kuba umugore w'imico myiza gukunda abana be kuko nawe atakunzwe nibuka tukiraho mu ngoyi ari umukobwa umwe mu bana bacu muri church yaje rimo arambyira ngo mama nkunda cyane ukuntu ukunda umugabo wawe ikindi arambwira ngo njye ku rugo rwanjye mbese birangora cyane kuba umugore nk'uko biravuga ngo umugore akandukire umugabo we byaramugoraga cyane arabimbwira aravuga ngo ndashaka kwakira icyo wowe ufite ndasenga ndamusengera ndamugira agenda mu masengesho byandike icyo kibazo utangire kubyira Imana kandi uzagaruke tubisengere ndashima Imana uyu munsi yarabohotse yarabohotse sigaye mureba akavuga ngo ni ukuri cyagiye twagirana ibiganiro narabohotse pe uko wasengeye uyu munsi sigaye numva urugo rwanjye rufite agaciro kandi numva nanjye mfite agaciro mfite uruhare ari cyo ngomba gusohoza mu rugo rwanjye kubohoka ni ngombwa cyane ubohotse ushobora gutanga urukundo ubohotse mbese akenshi mbasaba ikintu cya deliverance cya gatatu ushobora kuvuga ni byinshi cyane sinzi niba ashobora gukomeza donc bafasha cyane kumenya ijambo ry'Imana aho dukuramo amasezerano yose umuntu ashobora kuza akavuga ngo turi mu bukene mami ibi ngibi biri ku challenginga cyane ntago nzi ukuntu ushobora kuba umugore ishobora gusohoza imushango inshingano zanjye kubona abana mu rugo na school fees bari mu rugo ariko ngamubwira ngo tugende mu jambo ry'Imana izere Imana kuko umugore ufite amasezerano y'Imana ashobora nanone gutsinda ibitero by'umwanzi donc ibyo ayo masezerano yose ari mu jambo ry'Imana uzagira ukwizera mu jambo ry'Imana nibuka mu jambo ry'Imana wa mugore w'agaciro Rusi nawe amaze gufusha umugabo we yizeye Imana aho matana na Naomi kandi Naomi ataha we yumvaga ko ari mara aravuga ngo ndi mara n'uwagahindira arasharira ariko uwo mugore yaje babana na Naomi na Rusi yaravuze ngo aho uzapfa nzapfa aho uzagenda Imana yawe izaba Imana yanjye urumva ni umuntu wari uzi wasobanukiwe ibintu by'Imana kandi yasobanukiwe ijambo ry'Imana kuko arebaka Naomi ntabwo yasobanukirwaga ibintu by'Imana kuko kuri we yumvaga ko byarangiye byashize ariko ndashaka kuremesha umutima wa wundi ubona ko ibintu byose byapfuye araza akansanga namugira ngo izere ijambo ry'Imana izere Imana wizere ko n'ukuri Imana ishobora guhindura amateka yawe nk'uko umubyeyi ejo bundi yatwigisha dadi Yoshua Masasu yaravuze ngo Imana igiye kuhinyoza ibiduhinyoza kandi yavuga ngo iyo test izahinduka testimony uwo mugore uje ushenjaguwe uwo mugore uje ubabaye nta kindi muha ngamwereka ko
tufite ijambo ry'Imana twizere iryo jambo kandi iryo jambo rizaba ihema izarema byinshi mu buzima bwacu mwanje shobora kugwa experience tukiri tugishakana ntako twa tubufite buzima bwiza ariko wa mugore uza unaniwe akari buzima bwe harimo ubukene hari nyatsi shobora kumubwira ngo birashoboka ko Imana ishobora guhindura ubuzima nkanje Imana yahinduye ubuzima bwacu atari gusa mu muka ariko ihindura mu bugingo nkabohoka ariko Imana no kufata ibifatika kubera iki nize ijambo ry'Imana ahandi ari mu bukene ahandi ari marira ukumva peko ntago ufite ejo azaza ariko Imana iravuga ngo nzimigambi ngufiti ni migambi myiza tes lendemains sont entre les mains de Dieu nagri mu maboko y'umwana w'umuntu Imana no guhunduza kubera imibereho kubera umutima ushenjaguwe nkamubwira kubohoka wahunduza wenda afite ikibazo mu bifatika nawe ndufite ibibazo mu mubiri akaza asanga ababaye kubera nta abona peko ingwara yatewe mu yatewe muri famille ariko nta kindi mubyira naho mbyira gusa ko mu bibyimba bya Kristo twaboneye gukira atura gukira none uyu ijambo ry'Imana nkaurema mu mutima we tugafatanya tugasengana ngamufasha kugira ngo agire kwizera kandi ubwo kwizera kuzamufasha nanone kusohoza kubona Imana irema ibisha ku buzima bwe ni byinshi mu buryo butandukanye tubafasha mu buryo bumuka tubafasha mu buryo mu bugingo ufite agahinda tukamusengera kuboka kandi tukamusaba nanone tukamuremeramo icyizere cya n'ibyiringiro mbese mu buryo bwinshi abatwegera ni benshi ariko icyo ashobora kuvuga gusa ko byose Yesu Kristo niwe center niwe center ya byose niwe shingiro ya byose kandi tuziko yazanye byose yaratuboye mu mwuka adukore ibitangaza mu bugingo bwacu atari mu bugingo gusa atukore igitangaza oh haleluya mu mubiri yavuze ngo mibyimba twabonye gukira akavuga ngo no mu bifatika aravuga ngo ijambo ry'Imana dukunda cyane ravuga ngo yahindutse umukene ku bwacu oh my god ni byinshi muri mu mibanire yacu ravuze ngo niwe mahoro yacu niwe mahoro yacu iraryoshye cyane thank you ikiganiro tutakirangiza ibintu turi kumva biraryoshye ariko munyemerere ku bwi parti ya mbere dusoreze hano turimo kuvuga ku ndagaciro ziranga umugore w'imico myiza turagushimiye wewe wakurikiranye ndakurarikira kudacikwa na parti ya kabiri aho tuzakomeza ducukumbura tuwakira inararibonye rivuye ku mubyeyi ku mugore ku muntu ufite icyo yize muri uru rugendo rwo kuba umugore usa n'umugore tubona mu migani 31 ntucacikwe rero na second part ndakurarikiye Imana iguhe umugisha A plus.